Natwe turi aha ariko tumaze iminsi turwaye, narwaye ijisho. God have mercy upon us. Yo, ariko yabonye imiti. I don't want peace. I want problems always. Wumva naho ruzingi ndamwica none arangizwa n'ikindi shyano ry'umuhungu koko uzi ko. Jesus! Jesus! Washyano uri mubi, washyano uri mubi, kugira ngo sinakubonye ibyo urimo byose pfukama hano hasi turavugana ibindi byose byawe. Wari uri mubi, wari uri mubi, wari no. Niko uyu mwana uramuzi? Ntabwo umuzi? No, urabona ungana n'uyu mwana, ufite uburenganzira bwo kujya kumfata umwana ku ngufu? Ubu urangiza. Ntabwo nari nzi kumufata ku Oya, ngufu. ndakwica we, ndakwica warangiza. Mabuja, ni ukuri. Ndakwica. Mabuja iki? Mabuja iki? Niko Wamvuganiye. Umva, guhera hanze arimo gukora ibyo nari ndimo byose kuri telefone, nakwiboneye ukuntu yinjira nawe ukamugurukaho. Njyewe? Ntabwo ngo njyewe. Mabuja, mabuja. Mabuja. Wacha reka nitahire none. Utaha iki? Reka nitahe. Utaha ujya, utaha ujya, utaha ujya? Babari. Utaha ujya? Babari. Utaha ujya? Babari. Niko urabona bino bintu byari burangiye gute? Babari. Iyo ntaba hafi byari Babari. kugenda gute? Twari turi gukina. Mukina iki? Mukina iki? Mukina iki? Washyano we, urashaka kumfata umwana ku ngufu? Mabuja. Eh, mabuja iki? Ntabwo nzongera. Mabuja iki? Ntabwo Mabuja iki? Ntabwo nzongera. Iyo ntaba hafi biba birangiye. Wavuga. Niko Wasaba imbabazi. Urabona byari bigenze gute? Hanyuma ntabwo ubizi. Arabeshya. Arabeshya, arabeshya se? Sinakwiboneye erega, nakwiboneye, nakwiboneye, nakwiboneye. Ntabwo uri kumva, ndakuzirikira muri ya cyumba, uzagisohokamo uzagisohokamo mbajije. Iki gitekerezo wakitekereje, wagitekereje? Eh? Mabuja icyo? Ariko ubundi ngo ushyize mu matwi nyamene. Oya. Nyamene. Oya. Nyamene. Oya. Nyamene. Oya, mabuja. Mumbabarire. Mabuja. Ubu nayamene. Mabuja. We. Mabuja. Reka, reka. Mabuja. Uraseka, uraseka iki? Wanshinze, ntabwo ubonye ibyari bipfu uko kimeze ubu? Ntabwo rero ibintu byari bikubayeho, nta soni. Mabuja, reka mu. Mabuja, mabuja iki? Yari agamije iki? Uramaze icyo yari agamije? Yari umwarimu mubona ku ngufu utabireba? Nta bwenge ugira, wabaye iki ku buryo udatekereza ibyari bigiye kuba? Urumva ko atabizi. Ntabyo uzi, ntabyo uzi. Uvuga ngo habaye iki? Ntabwo ari byo. Nta, reka Ibyo nkubaze. watekereje Igira hino ntabwo hano, igira hino hano, igira hino hano. Ibyo watekereje. Ndavuze ngo igira hino hano. Uvuze ngo iki? Ngo habaye iki? Njye nari ndi muri dushe ndi koga, ninjira mu nzu nshiduka umuntu yamfashe. None icyo ubaza ngo habaye iki? Icyari kigiye kuba ntabwo ukibonye, ntabwo ukibonye, ntabwo ukibonye, wakigoryowe. Imbere yawe. Niwe ari kubaza nyine, ukabaza ngo habaye iki, nawe nahita ngutibara, nahita ngushokora umugenwa imbavu nkazimera. Impamvu y'iki? Impamvu y'iki ko ariyo nkubaza? Impamvu zose nazibonye, impamvu nayibonye, aho yari ari gukora mu maso n'amaguru byose nabibonye, nari ndi kuri telefone nabibonye. Nta kintu rero mbwira ngo mpamvu, impamvu, impamvu yihe? Impamvu yihe? Yihe? Impamvu yihe? Yihe? Ndabyemeye. Ndabyemeye. Ndakwica nkumva ngo mana we, mana, Imana urayizi, wari kumfasha umwana. Mbega urugo. Urugo? Uvuga ngo mbega urugo? Mbega urugo. Eh, urugo, urugo. Mabuja. Urugo. Wari uri hejuru. Mana Eh, we. nari meze. Oya. Usigaye bwo ngari ubwenge. Bari bashakaye, none se washenuwe? Reka nkubwire. Uzi ko utahabaye ripunyinje, yarafashe ku ngufu, ni ukuri kw'Imana. Nawe ubwenge bwari bwatakaye, utangiye kubaza ngo habaye icyo wanjije. Oya, nanjye wibinshyiraho. Ntabwo Ntabwo amakosa ari ayanjye. Ntabwo ari amakosa yawe, nabikubwiye. Mbara mbwira ikintu rugamije washakaga iki? Reka mbivuge. Reba. Bivuge, mama. Bivuge. Reka mbivuge. Bivuge, uravuga iki? Reka Uravuga iki? Yaragufashe ku ngufu cyane, urabona? Nayo utahaba mba ndangiye. Ubundi bijya gutangira. Ngaho rero. Bijya Iki? gutangira. Byatangiye bite? Bijya gutangira. Gute byatangiye gute? Bijya gutangira. Byatangiye gute? Byatangiye gute? Reka mwiyicire. Byatangiye gute? Mbwira. Mareka nanjye Ntabwo nshyiraho Mbwira. akanjye. Ushyira akagute. Ahaguruka ajya he? Nagume hasi. Nta hantu ajya. Ntabiroza. Ntabwo ari buje wari Ntabiroza. Ibiki yarose? Njye numvaga ndi kurota. Ngaho nyumvira sasa. Garuka, garuka hano, garuka, garuka hano. Kwica, kwica. Urareba ko kwangiza ubuzima bwanjye. Wabibonye, wabibonye? Iyo ntahaba biba birangiye. Niko urabona kunyangiriza ubuzima, ndeba. Wabibonye? Urabona ingendo type yawe, kurya uza konjya hejuru. Ndeba we, ndeba. Reba, murebe, murebe, reba, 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 reba. N'undi wese, n'undi wese we, n'undi wese. Ujya kuba wanjye, ndeba hano, ujya kuba wanjye. Waje gukora none utagiye no kujya mu bakobwa banjye, utagiye kubahimbana. Urashaka umugore? Ndeba. Ifiriti ikugezeho, ibirayi bikugezeho, utangiye kugira ku mukobwa wari ugiye ku Hano hirya hari karyasi buretse mu Kinyarwanda. Ndeba hano, ndeba mu maso. Hano hirya hari karyasi ngenzi zawe. Urandeba wowe, uratinyuka nta soni? Si karyasi. N'umushahara baguhemba, mama guhemba. Icyo si ikibazo, icyo si ikibazo. Nta n'undi yemerewe kujya gufata ku ngufu. Abakozi bagenzi be Wowe barahari. abakozi bagenzi be n'undi muhurwa wubone umukozi mugenzi we si umwana wa rubanda yaba agiye kwangiza. Ntabwo ari umwana wa rubanda, ntabwo ari umwana wa rubanda. Akajya kwigenza. Ajya hehe? Ajya hehe? Ajya hehe? Ntabyemera. Ajya hehe? Ajya hehe? Ajya hehe? Ajya hehe? Ako nakubwiza ukuri, ndamwica njya wicara hasi, mwice. Ndeba hano, ndeba hano gusa, njya kundeba mu maso. Ndeba, ndeba we. Aragiye. Mana yaranyishe. Mbega! Ma, urantabaye kubyita aho mba ndangiye n'izina ry'Imana. Uri Ubuzima bwanjye bugiye kurangira hano. Intege narushije n'imbaraga. Kuri telefoni yarabanje guhengeza, aho waturutse ntabwo wahabonye, aho amazi ya nyuma uyimeneye byose ntirabibonye, akwirutsaho. Nanjye mpita mva kuri telefoni ndayikupa, ariko Bwa bwenge buke bwo ntabwo ugenda rero. kutareba urabizi.